ugomba kumenya ibyo bavuga, uburyo babivuga, uko bakora, uko bakorana, igihe babivugira, cyane ariko ukibanda kuri ya mvugo bakoresha, uko uburyo bavuga. nagira ngo ugire icyo bibwira abantu badukurikiye muri kano kanya, kuko kuri Twitter ubona ko byakaze cyane, bavuga bati Karasira arimo arapfobya jenoside, arimo arayihakana, ibintu nk'ibyo ngibyo. Wagerageje kubisobanura, ariko ni nabyiza ko abakurikirana n'ubundi bakomeza kubyumva neza. Reka nkubwire, nta kintu kibabaje nk'uko tuzahura muri never again. Isi kiremwa muntu kirangwa no kwibagirwa. Ntabwo tuzahura muri never again. No kuvuga ngo mu kilatini baravuga ngo nihiri novi subisori riedo novo surosori, nta kintu gishyashya, ibintu tubona kano kanya byigeze bibaho. Kandi noneho umunyarwanda yitiye umwana we bose ni bamwe. Biri kugaragara yuko rero nta itandukanyirizo ry'ubutegetsi bwa kera n'ubutegetsi bw'ubu. Iteka mpora mbivuga, kuvuga jenoside ntabwo bivuga ngo umuntu abe ingwate y'amateka y'abayibohojemo abantu, abarokotse abantu, ngo nibakora ibyaha ngo tuvuge ngo aha tuzanye itarufu yo kuvuga ngo abantu bakoze jenoside. Ikimenyetso kirenze icyo ngicyo cy'uko umuntu hakana jenoside akanayipfobya ni kihe koko? Uyu munsi mfite abanyamakuru babiri tugiye kuganiraho ku bintu birebana n'amateka ya jenoside yakorewe abatutsi, ariko ku nsanganyamatsiko mbabarire yibaza ngo ese ibyo abantu bavuga ko u Rwanda rwitwaza jenoside kugira ngo ibitekerezo bimwe na bimwe by'abatavuga rumwe narwo babe babiniga, ndetse hakaba n'abarenga bakongeraho bavuga ko u Rwanda ngo rucuruza jenoside. Ni igitekerezo mu minsi ishize numvanye umugenzi wanjye, nawe ni YouTuber akorera kuri YouTube, Karasira Aimable, nawe namutumiye. Karasira, urakoze cyane kwemera ikiganiro na Real Talk. Namwe murakoze cyane Gatanazi. Karasira yari yatubwiye rero ko u Rwanda mu kurureba kwe abona rucuruza jenoside cyangwa rwitwaza jenoside kugira ngo ibitekerezo bimwe na bimwe by'abatavuga rumwe narwo bibashe kunigwa. Adukunda kwitiranya igihugu na systeme iyobora. Systeme iyobora ni RPF. RPF ibyo byo ikoresha jenoside mu kwigizayo cyane abantu batavuga rumwe nayo. Idama ati jenoside yagizwe iturufu. Gatanazi akavuga ko hari mugenzi we arimo abaza yabimubwiye ko kuko jenoside ikoreshwa iturufu, ariko icyambere ntabigaye, n'umunyamakuru ntanakoresheje n'umwanya afite nk'umunyarwanda ufite inshingano yo kurwanya ingengabitekerezo ya jenoside. Mu kwezi kwa munani ku mwaka ushize, aya magambo avuzwe Ndamange, akaba y'ururo n'umubavu, akavugwa na Karasira, akavugwa n'abandi, yari yaravuzwe n'umwana w'umuvugizi wa Darfa umurinzi witwa Mahoro mu kwezi kwa munani. Iyo wumvise ibyo Ndamange yavuze abwira abantu ngo bazahaguruke, ngo bazazindukire ku rwiro, ngo na Bibiliya ngo bajya gukuraho ubutegetsi, bihura n'ikiganiro cyakozwe n'umubavu cyukoranye na Karasira ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa 11 ku mwaka ushize w'ibihumbi 2020. Bavuga ngo abantu ngo nibisuka mu mihanda ngo gereza zizabura aho zibashyira. Bivuze ngo aba bantu ikintu cyo kugumura abantu n'ibintu si by'uyu mugore waje inkonkobotsi n'umushizi w'isoni n'ikigoryi, ni ibintu bahuriyeho. Iyo uretse izi mvugo mbi zikaganza nizo zigenda zikarema abantu nizo zirema abateroriste, nizo zirema abicanyi. Nta muntu uvuka ari umwicanyi. Nibinashoboka ntekereza ko hagiye kujyaho itsinda ryihariye ry'abantu mu Rwanda rirwanya aba bantu,
n'abicanyi abarozi bararoga urubyiruko. Murakoze cyane, twongeye guha ikaze abantu bose bakunda ibiganiro bya Intsinzi TV byubakiye ku mateka n'umuco byacu. Mu bihe tugeze mu gice cy'amateka nk'uko bisanzwe tuhamara umwanya munini, ariko nyirizina twagera mu mwaka w'1994 tukahamara akanya rwose tukahaca akabogi kubera jenoside yakorewe abatutsi igahitana abasaga miliyoni. Ni muri urwo rwego twagarutse gusura cyangwa se twagiranye ikiganiro nanone n'umushakashatsi kuri jenoside yakorewe abatutsi umubyeyi Tom Ndahiro, kugira ngo koko byinshi dukwiye kumenya n'icyo tugomba gukora kugira ngo ikibi nk'icyo jenoside yakorewe abatutsi cyangwa se jenoside ntizasubire ukundi, habaha ndetse n'ahandi. Nyirizina twamwegereye kubera yuko turi muri cya gihe cyegereza kwibuka ku nshuro ya 27 jenoside yakorewe abatutsi. Binagaragara ko mu Rwanda ndetse no hakurya y'inkiko zarwo abayipfobya bakanayihakana bakomeje kwigaragaza, bakomeje gushaka abafasha muri uwo mugambi mubisha wo guhakana no gupfobya jenoside yakorewe abatutsi. Ni naho twashingiye kugira ngo tumwegere, ariko nyirizina tugendera ku mbwirwaruhame yatanze mu mwaka wa 2015 hari ku itariki 10 z'ukwezi kwa kane. Bumvikana ko hari mu gihe cyo kwibuka jenoside yakorewe abatutsi. Muri iyo mbwirwaruhame rero niyo yari yahaye umutwe ugira uti uruhare rw'itangazamakuru mu kurwanya ihakana rya jenoside yakorewe abatutsi. Ngira ngo ahangaha nyirizina bihuye n'iyo ngingo yugarije u Rwanda n'umuryango nyarwanda muri rusange. Nagendeye kuri iyo mbwirwaruhame mu gice kigana inyuma, ndetse mbibutsa yuko iyo mbwirwaruhame iri kuri blog ye yitwa Umuvugizi WordPress, bashobora kuyisangaho. Twagendeye ahagana ahasoza kuri iyo mbwirwaruhame ye, niho hagira hati jenoside itegurwa mu magambo ndetse no kwihakana ni mu magambo, bishaka kumva no gusesengura ikivuzwe cyangwa icyanditswe. Tugendeye ahangaha natwe nk'ikinyamakuru kirwanya abahakana bakanapfobya jenoside yakorewe abatutsi, kirwanya abashyigikira abajenosideri, twagira ngo uyu munsi wa none birumvikana ko inyandiko iyi mbwirwaruhame bambe igiye kumara hafi imyaka 6, kandi igihe turimo biragaragara ko abapfobya bakanahakana jenoside yakorewe abatutsi n'ubundi bikorwa byabo turabibona nyuma y'imyaka 6. Twagira ngo uduhurize ibikorwa by'aka kanya by'abantu bari guhakana bakanapfobya jenoside yakorewe abatutsi bihura nyirizina n'inyandiko imaze hafi imyaka irenga 6, kugira ngo hari n'ahandi wavuze uti kugira ngo urwanye aba bapfobye bakanahakana ugomba kubuza ukuri. Imbaga y'abanyarwanda tuhamagarira kugira ngo turwane uru rugamba rw'abahakana bakanapfobya jenoside yakorewe abatutsi kugira ngo tubahashye, rukeneye kuko ukuri. Kandi umushakashatsi nk'umushakashatsi niyo mpamvu waduhaye iyi mbwirwaruhame yihariye, tukaba twanakwegereye kugira ngo wongere udufashe mu bushakashatsi bwawe, uduhurize situwasiyo y'uyu munsi kuko tumenye ukuri, bamenye ukuri, noneho twinjiye muri urwo rugamba twese dushyize hamwe ari umugozi umwe w'urunana turwanye ikibi. Turagushimiye ko watwakiriye kandi tuguha ikaze Bwana Tom. Murakoze cyane. Hari ikintu wenda utakomoje muri iyo mbwirwaruhame navuze ngira ngo mpereho, nuko umuntu urwanya ingengabitekerezo uretse gukoresha ukuri hari impamvu yo kugukoresha. Nuko abahakana bagapfobya jenoside kenshi niba atari igihe cyose barabeshya, babeshya abantu nkana. Ngira ngo mu kiganiro duheruka kugirana nakubwiye ko imikorere yabo ibaho mbere ya jenoside, mu gihe cya jenoside na nyuma yayo.
mu mwaka w'ibihumbi 2015 icyo gihe twaganiraga, hari umugoroba wo kwibuka abanyamakuru bishwe, ni nacyo niyo gihe gikorwa, turi hari aho RBA ikorera. Nubwo nibanze ku banyamakuru bakorera mu Rwanda, ariko nanagaragaje n'ibyiciro by'abantu bahakana bagapfobya na jenoside. Icyo gihe navugaga n'amazina yabo, no mu mirimo bakora no mu buryo bakoresha. Ariko ubu tugeze mu gihe cyaho uku guhakana no gupfobya jenoside no gukwiza ingengabitekerezo yayo bigaragara cyane mu bantu bari mu Rwanda. Mu myaka ishize byakorwaga cyane n'abantu bakorera mu mahanga, ubu byimukiye hano. Ngira ngo nabyo bifite impamvu y'uko wenda abantu barahuze, noneho bifatanyije na covid, ko abantu ntabwo babona iyo ko twugarijwe, kandi turugarijwe koko, twugarijwe n'amajwi mabi. Naguha urugero, uko mbikurikirana ngenda mfata ayo majwi kugira ngo muri iyo mbwirwaruhame mvuga ngo ugomba kumenya ibyo bavuga, uburyo babivuga, uko bakora, uko bakorana, igihe babivugira cyane, ariko ukibanda kuri ya mvugo bakoresha, uko uburyo bavuga. Naguha urugero rw'ikiganiro kigeze guhuza umuntu witwa Karasira n'Umubavu. Muri iki kiganiro nafashemo akantu gato wenda abantu bakumva. Nagira ngo ugire icyo bibwira abantu badukurikiye muri kano kanya, kuko kuri Twitter ubona ko byakaze cyane, bavuga bati Karasira arimo arapfobya jenoside, arimo arayihakana, ibintu nk'ibyo ngibyo. Wagerageje kubisobanura, ariko ni nabyiza ko abakurikirana n'ubundi bakomeza kubyumva neza. Reka nkubwire, nta kintu kibabaje nk'uko tuzahura muri never again. Isi kiremwa muntu kirangwa no kwibagirwa. Ntabwo tuzahura muri never again. Ni ukuvuga ngo mu Kilatini baravuga ngo nihiri novi subisori riedo novo surosori, nta kintu gishyashya. Ibintu tubona kano kanya byigeze bibaho, kandi noneho umunyarwanda yitiye umwana we bose ni bamwe. Biri kugaragara yuko rero nta itandukanyirizo ry'ubutegetsi bwa kera n'ubutegetsi bw'ubu. Iteka mpora mbivuga, kuvuga jenoside ntabwo bivuga ngo umuntu abe ingwate y'amateka y'abayibohojemo abantu, abarokotse abantu, ngo nibakora ibyaha ngo tuvuge ngo aha tuzanye itarufu yo kuvuga ngo abantu bakoze jenoside. Iyo urebye icyo kiganiro ukumva ibivugirwamo, Karasira avuga ati jyewe simfobye jenoside, ariko mu bintu bimbabaza cyane ni ikintu cyitwa never again. Never again ni ukuvuga ngo ntibizasubire kandi, cyangwa ntibizongere ukundi. Waba udapfobye jenoside ukavuga ngo ikintu kikubabaza nuko abantu bavuga ngo ntibizongere ukundi. N'imvugo yabayeho nyuma ya jenoside yakorewe Abayahudi mu Burayi ikozwe na Hitler. Abantu ku isi yabifashe mu buryo buremereye, kuko urebye nubwo iyo jenoside yarangiye mu mwaka wa 1945, isi byabaye ngombwa gushyiraho itegeko mpuzamahanga rishinzwe guhana no gukumira jenoside. Ku itariki ya 9 z'ukwezi kwa 12 ku 1948.
iyo mvugo yumvamo ko isi yari ifashe icyemezo guhana no gukumira. Bivuze ngo kugira ngo urwanye jenoside ni ngombwa guhana ariko ugakora n'ibindi byo gukumira. Guhana ni uburyo bumwe bwo gukumira, ariko ubundi buryo bwo gukumira ni ukubwira abantu, kwigisha abantu imiterere y'icyo cyaha, cyane cyane imvugo ziroga. Umuntu arakubwiye ati ababazwa nuko abantu bavuga ngo ntibizongere, kandi bivuze ko byongeye ntacyo byaba bimutwaye, cyangwa byongeye nibyo byamushimisha. Muri icyo kiganiro bagirana abo bantu babiri, cyangwa icyo kintu cyitwa imiyoboro ibiri, yego nyita imiyoboro. Umwe ati jyewe kwibagirwa byaba byiza kurusha kwibuka. Kwibagiza byadukozeho mu Rwanda. Abatutsi barishwe muri 59, 62, Abatutsi barishwe 63 na 4 baricwa, 73 bavanwa mu mashuri. Ibyo byose bikagenda byibagirana kubera ko leta yari iriho yabikoraga niyo yagumagaho. yego Iyo bitaba ibyo byose, iyo bitibagirana jenoside ya 94 ntabwo yari kubaho, kubera ko yari kuba yararwanije. Bivuze iki? Bivuze ngo ari mu nzira y'abajenosideri bavuga ngo ibi bintu bikwiye kwibagirana, kuko kuvugwa no kwibukwa bibatera isoni, bibatera ipfunwe, bibatera ikimwaro, bibatera icyangiro. Ariko no muri iyo mvugo kandi haravuga ngo abantu bose ni bamwe, ngo leta zose ari iya mbere ya jenoside n'iya nyuma ya jenoside ngo ni zimwe. Waba utari umuntu uhakana jenoside cyangwa ngo uyipfobye ukavuga ko leta ya Kayibanda na Habyarimana cyangwa icyo bise Hutu Power ari yateguye umugambi wa jenoside ikawushyira mu bikorwa, ari kimwe na guverinoma igizwe n'abantu bahagaritse jenoside bakunga n'abanyarwanda. Yego biragaragara ko hari abanyarwanda bagifite ingengabitekerezo mbi ya kera nk'abo babivuga bombi, kuko icyo kiganiro nacyumva wumva bikirizanya. Ni nk'umucuranga inanga hari undi muntu uyibwira. Urumva ibyo ni ikintu bikwereka ngo harya hakaba n'abandi bavuga ngo tuvuga ko hari tuvuga jenoside nta bimenyetso. Ikimenyetso kirenze icyo ngicyo cy'uko umuntu ahakana jenoside akanayipfobya ni ikihe koko? Umuntu ashobora kugira ubushake bwo kutareba cyangwa kutumva, ariko uko kuri kubaho. Waba ufite ubwenge buzima, utari umusazi, utari igicucu, utari nta kibura mu mutwe wawe, ukagereranya Perezida Paul Kagame ukashaka kumugereranya na Kayibanda na Habyarimana, wowe uri mu ntoki. Mu mutwe wawe haba hari ikintu kibura kinini, ariko ikibazo ni uko umuntu aravuga kandi abantu bakamwumva, umuntu akamutega amatwi. Vuba aha ngaha twumvise uwo muntu ngo niba ari idamange yasaze yasizoye avuga ibitavugwa, ariko ibyo bintu gerageza wumve icyo kuko ibyo Damange yavuze atari ibitekerezo bishya. Hari ikiganiro Karasira agiranye na Gatanazi, reka abantu bacyumve. uyu munsi mfite abanyamakuru babiri tugiye kuganiraho ku bintu birebana
n'amateka ya jenoside yakorewe abatutsi ariko ku nsanganyamatsiko mbabarire yibaza ngo ese ibyo abantu bavuga ko u Rwanda rwitwaza jenoside kugira ngo ibitekerezo bimwe na bimwe by'abatavuga rumwe narwo babe babiniga, ndetse hakaba n'abarenga bakongeraho bavuga ko u Rwanda ngo rucuruza jenoside. Ni igitekerezo mu minsi ishize numvanye umugenzi wanjye nawe ni umu YouTuber akorera kuri YouTube Karasira Aimable, nawe namutumiye. Karasira, urakoze cyane kwemera ikiganiro na Real Talk. namwe murakoze cyane Gatanazi. Karasira yari yatubwiye rero ko u Rwanda mu kurureba kwe abona rucuruza jenoside cyangwa rwitwaza jenoside kugira ngo ibitekerezo bimwe na bimwe by'abatavuga rumwe narwo bibashe kunigwa. Adukunda kwitiranya igihugu na systeme iyobora. Systeme iyobora ni RPF. RPF ibyo byo ikoresha jenoside mu kwigizayo cyane abantu batavuga rumwe nayo. Idama ati jenoside yagizwe iturufu. Gatanazi akavuga ko hari mugenzi we arimo abaza yabimubwiye ko kuko jenoside ikoreshwa iturufu, ariko icyambere ntabigaye, ni umunyamakuru, ntanakoresheje n'umwanya afite nk'umunyarwanda ufite inshingano yo kurwanya ingengabitekerezo ya jenoside, akabivuga gusa nk'ikintu cyavuzwe nk'inkuru akarekeraho. Cyakora wenda atumye tumenya ko bicara bakabiganira, aho bitandukaniye nuko yari yarabyumvise mu kiganiro, kandi koko hari ikiganiro cyatuhise mu kwezi kwa 11 ngira ngo mu ntangiriro, mu kwezi kwa 11 mu ntangiriro no mu mpera yako mu mwaka ushize, aho nguwo kuko yavugaga ko jenoside ari turufu. Ubu azavuga wenda ati se icyo si ikimenyetso ko byabaye, ko noneho yaje no mu kindi kiganiro kimaze iminsi mike avuga ati byo Idamange yavuze ni ibitekerezo rwose byiza twemera, uretse ko hari benshi babitekereza ntibabivuge cyane. Noneho bombi, uyu ntabwo ari ukuvuga ngo none we ntari mu cya cyiciro cy'abantu babitekereje ntibabivuge, we yaranabivuze. Ibyo uwavuga ngo nta bimenyetso bihari ni umuntu ushaka kutumva hari ikintu kivuga yabwiwe, atari n'umuntu ushaka kureba kandi ari ikintu gihari. Ibi bintu iyo mbwirwaruhame yo guhakana jenoside n'ubukana bwinshi, hari abadutse vuba aha ngaha usanga baharanya abantu bayirwanya nkanjye nawe, bavugira ijwi ryo hejuru, ariko bose baba bafite amagambo y'ibihuhwe. Igihuhwe ni imbuto idafite umutima, iyo uyiteye ntimera. Ariko ibi ni ibihuhwe byo bishobora kumera kubera ko bifite uburozi. Mu kwezi kwa 8 ku mwaka ushize, aya magambo avuzwe Ndamange akaba y'ururo n'umubavu, akavugwa na Karasira, akavugwa n'abandi, yari yaravuzwe n'umwana w'umuvugizi wa Darfa umurinzi witwa Mahoro, mu kwezi kwa 8. Itariki ndayifite kuko icyo kiganiro nacyumvise ndacyandukura kugira ngo ariko n'uwo muvugizi wa Darfa umurinzi ibyo avuga ari gutukana, ari ugupfobya jenoside, ari ukurengera nyirabuja Ingabire Victoire. Namenye ko numvise ko umuhungu yaje kudemisiona, nabyo tubibwiye na televiziyo yabo. Ni ikintu kikubwira ngo ntidufate aya magambo akorwa
cyambe avugirwa kuri ibi bitangazamakuru nk'aba ari ibintu byoroheje. Iyo wumvise ibyo Idamange yavuze abwira abantu ngo bazahaguruke ngo bazazindukire ku rwiro, ngo na Bibiliya ngo bajya gukuraho ubutegetsi, bihura n'ikiganiro cyakozwe n'umubavu cy'ukoranye na Karasira ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa 11 ku mwaka ushize w'ibihumbi 2020, bavuga ngo abantu ngo nibisuka mu mihanda ngo gereza zizabura aho zibashyira. Bivuze ngo aba bantu ikintu cyo kugumura abantu n'ibintu si by'uyu mugore waje inkonkobotsi n'umushinzi w'isoni n'ikigoryi, ni ibintu bahuriyeho. Nibyo navugaga icyo gihe muri 2015 iyo uri umunyamakuru, iyo uri umuntu ukurikirana ibyo kurwanya ingengabitekerezo ya jenoside, ugomba kumva ikivuzwe, ukivuze, imikorere yabo, uko bakorana, cyane cyane n'uburyo bakoresha. Kuko uyu munsi bazahakana, ariko noneho ibyo bintu birahari. Ngira ngo igisigaye n'abantu kureka kubigira ibintu byoroheje. Mu mwaka w'ibihumbi 2003 urukiko mpuzamahanga mpanabyaha rwakoreraga rwarashyiriyeho u Rwanda rukorera ruca urubanza rwa Nahimana Ferdinand na Ngeze Hassan na Barayagwiza. Baravuze bati, bavuga uruhare rwa RTLM, bavuze ngo RTLM yasaga nikwiza nigenda imena essence mu gihugu, noneho kugira ngo igihe nikigera nihagira urasa ikibiriti igihugu cyose gishye. N'aba ngaba bakora ibi basaba n'abarimo bamena essence mu gihugu. Amahirwe tugira nuko dufite guverinoma ifigizwe n'abantu bayobowe na Paul Kagame warwanije jenoside akanayitsinda, n'inkotanyi zirahari. Ariko kwirara ngo aba bantu bazaceceka ari uko umuntu abagiriye inama, ntacyo batumva. Ni ibintu n'abantu bakora ibintu baziranye, bakorana n'abantu bo mu mahanga, noneho bimuye ibirindiro, igice kimwe cy'ibirindiro byakoreraga mu mahanga bakimurira mu Rwanda, nko kuvuga ngo bazarebe uko bigira, bibeshya ngo ni uburenganzira bwo kugaragaza ibitekerezo. Ubwo burenganzira bwo kugaragaza ibitekerezo bitwika ubundi nta buhari. Narekeraho. Reka soze nsaba ko udusoreza ku ngingo navuga ngo dukora iki, kuko muri iyi mbwirwaruhame ahagana ahasoza n'ubundi baravuze uti ntabwo warwanya ingengabitekerezo ya jenoside ngo urwanye abashyigikira abajenosideri utazi ukuri. Reka ngusabe conclusion, kumenya ukuri kugira ngo abantu bagukoreshe. Noneho duhamagare nde tubwire nde, ni kugira ngo ubundi umuntu wese wumva ko jenoside ari icyaha gikwiye kurwanywa, umuntu wese utubyumva kimwe na Karasira ko never again ari ngombwa, mu buryo bavugwa ko bimubabaza, ajye muri urwo rugamba. Umuntu ushobora kumva uburemere bw'aya magambo, yaba ari umunyeshuri, yaba ari umusirikare, yaba ari umupolisi, yaba ari umucamanza, yumve ko uru rugamba ruratureba twese. Impamvu mbivuga ni iki? Ni uko ntawe ubikorera kubera ko ashaka kubikora, abikora nko kwirengera. Muri mbwirwaruhame wakomojeho hari igice mvuga ko ibi ngibi iyo ubikora cyane cyane
gutekereza urubyiruko rushobora kuba rutazi ukuri rukaba rwafata ibyabo ngabo babaroga amaherezo kuko iyo bigiye bisubirwamo kenshi abantu bashobora gufata ko ari ukuri cyane ko babihererekanya uraza ukumva uyu nguyu hakagira n'abazamura amajwi hari abashinzwe gutukana hari abashinzwe gushimangira ibinyoma hari abashinzwe no gucengeza amatwara ibyo byose abantu bagomba kubireba hakenewe n'ibinashoboka ntekereza ko hagiye kujyaho itsinda ryihariye ry'abantu mu Rwanda rirwanya aba bantu n'abicanyi abarozi bararoga urubyiruko si ikintu cyo uzafata ngo abantu uzababwira ngo bumve ahubwo uko igihe kigenda gikora babona nta kintu ntawe bakoma mu nkokora bageraho bakumva ko ari ibintu byemewe baranabivuga ngo se ngo rero bivuga ngo izo nzego ntizibireba ntizibyumva uruhare rw'abantu babanze byamagane ariko n'abashinzwe nabo kubikurikirana mu zindi nzego babikore kuko si ikintu cyo ukwiye gufata mu buryo bworoheje iki gihugu cyavutsemo ibinyamakuru nabikomojeho mu buryo mu gihe gishize mu kiganiro giheruka uburyo abantu bitwa abanyamakuru b'abapropagandiste bagendaga banimuka ukabona abanyamakuru bamwe bavuye muri radiyo Rwanda bagiye gushinga ikinyamakuru cyitwa mu Rwanashyaka abo bavuye mu Rwanashyaka bamwe muri bo ndetse umwe akava muri kinyamateka akaza mu Rwanashyaka akaza mu Rwanashyaka ajya mu nterahamwe ibyo abandi bakazajya bakorana n'ibindi abo ngabo bakazafunga mu Rwanashyaka bakazajya muri RTLM abo muri Kangura ugasanga bamwe nibo bari muri komite za RTLM uko kugenda bakorana ni ikintu abantu bakwiye kumenya ikibabaza ubu ngubu ababikora nabo bumva bajya ku mateleviziyo bakabwijagura kuri za YouTube nta kintu kibabaza nk'uko hari abantu babazi turabazi tuzi imikorere yabo tuzabavuga n'abanyamakuru bakoraga ibibi ubu bakaba bakora ku maradiyo mpuzamahanga nabo turabazi turabavuga ikibazo rero barababazwa nuko hari abantu babazi kandi babavuga ubu ngubu ahubwo ikikwiye kubaho n'abantu kumva ngo iyi never again ntibe mu magambo yije mu bikorwa iyo uretse izi mvugo mbi zikaganza nizo zigenda zikarema abantu nizo zirema abateroriste nizo zirema abicanyi nta muntu uvuka ari umwicanyi umuntu aba umwicanyi bigizwe n'abandi tuzaganira urebe ahantu mu Rwanda umuntu agira atya akavuga ngo yacitse ku icumu ariko akavuga ngo jenoside yari ngombwa ngo cyari ikintu ngo ni ikintu cyumvikana ngo byagombaga kuba icyo nicyo kintu numva ko abantu bakwiye kutajenjeka icyaha cya jenoside kibabazwa munyiramukubitwa ariko n'abagikoze nabo ntibagoheka kubera ipfunwe. Reka dusoze tugushimira cyane imbwirwaruhame twashingiyeho tuza kugira ibitekerezo tukwaka nk'umushakashatsi kuri jenoside yakorewe abatutsi n'ubundi igaragara kuri blog yawe umuvugizi WordPress
wagenda ukareba iyo mbwirwaruhame iragaragara, hanyuma numenya ukuri nawe koko uzaba umuvugizi, hanyuma ukuri gutsinde, ntaho kwigize gutsindwa, ntabwo ikinyoma kigize gitsinda. Reka tugushimire umubyeyi Tom, uruhare rwawe muri uru rugamba rwo kurwanya abahakana bakanapfobya jenoside yakorewe abatutsi. Tunagushimire umwanya waduhaye kugira ngo tuganire natwe ikinyamakuru cyacu Intsinzi TV. Turi muri urwo rugamba rwo guhangana n'abapfobya bakanahakana, kandi twizeye ko tuzatsinda. Turagushimiye mubyeyi Tom. murakoze.